nongeye kubasuhuza nshuti bakunzi mudahwema gukurikira ibiganiro byacu. Nizere ko rwose mwagize umunsi mwiza, nizere ko rwose mwagize umugoroba mwiza cyane, nizere ko rwose umunsi wababanye uw'umunezero, nizere ko rwose umunsi wa gatanu wababanye uw'ibyishimo. Twe tuzanywe n'iki? Tuzanye transferi aka kanya ziri kuvugwa mu ikipe ya Rayon Sport. Ni transferi zikomeye cyane hano mu Rwanda, ni transferi zitari kuvugwaho rumwe n'abanyarwanda, kuko ikipe ya Rayon Sport biri kuvugwa ko ariyo kipe yonyine rukumbi yihariye isoko ry'igura n'igurisha hano mu Rwanda, nyuma yuko ikipe ya Rayon Sport imanuye rutahizamu ukomeye w'umunyamari ukomeye cyane, iri kwisasira n'abakinnyi bagiye batandukanye, nibo tugiye kuba twababwira muri aka kanya. Nizere ko rwose wamaze kuba wakanda subscribe hano kuri Kigali Sport kugira ngo uzajye ubona ibindi biganiro nk'ibi biryoshye cyane, transferi nk'izi cyane ziba ziri kuvugwa mu ikipe ya Rayon Sport. Niba mukeneye andi makuru yo mu makipe yanyu, ni ukugana cyangwa se ni ukwandika igitekerezo cyanyu muri comments, tukazabashakira andi makuru mu makipe agiye atandukanye, APR, za Polisi, AS Kigali ndetse n'izindi kipe zigiye zitandukanye. Niba warangije kuba wakanda subscribe, reka tube twazamukana n'iki kiganiro. Ariko mbere yuko dutangira ikiganiro, ndagira ngo mushimire ubuyobozi bwa ikipe ya Rayon Sport ndetse rwose nabo bafatikanyije mu kuyobora ikipe ya Rayon Sport, bakwiye amashyi. Ndagira ngo wandike igitekerezo cyawe ko ukunda ubuyobozi bwa Rayon Sport ku rwego ruhambaye. Reka tuzamuke n'abakinnyi bamaze kuba bivugwa ko aka kanya bamaze kuba basinyira ikipe ya Rayon Sport. Ubu ngubu turi mu masaa 3:00, biravugwa ko rwose muri iri joro aribwo ikipe ya Rayon Sport isinyishije abakinnyi babiri ndetse n'umwe wongereye amasezerano. Baramutiriye kabisa uwo mwita Mugisha Taichi Didier, uyu we rwose aba ari nawe tube twaheraho. Uyu mukinnyi yongeye amasezerano, ni nyuma yuko uyu mukinnyi rwose Mugisha Taichi ikipe ya Polisi ayirangijemo amasezerano ari mu ikipe ya Rayon Sport, bitewe n'akazi yakoreye ikipe ya Rayon Sport. Yamwongeje imyaka 2 ari gukinira ekipe ya Rayon Sport. Batangiye no kumuvugurira amasezerano mashya mu ikipe ya Rayon Sport, dore ko bazajya bamuhemba asaga miliyoni 1 y'amafaranga y'u Rwanda mu gihe cy'imyaka 2. Reka tube twava kuri uyu mukinnyi tujye kuri transferi yo iri kuvugisha abanyarwanda kano mu gihugu cy'u Rwanda. Ni umukinnyi bita Musanga Henry. Uyu Musanga Henry ubu tuvugana rwose avuye mu biro bya ekipe ya Rayon Sport aka kanya. Rwose ni amakuru dukura hariya kuri ofisi ya Rayon, ni amakuru mbabwiza ukuri, ni amakuru atangajwe n'abanyamakuru bari hariya rwose, abanyamakuru bagiye batandukanye b'imikino. Ni amakuru rwose ari official, biri official. Uyu mukinnyi rwose yamaze kuba yasinya igihe, biravugwa ko yamaze kuba yasinya umwaka 1 n'igice ari gukinira ekipe ya Rayon Sport. Uyu mukinnyi ukomoka mu gihugu cya Ghana, rwose biravugwa ko rwose biri official, amakuru ari kutugeraho aka
aka kanya uyu mukinnyi yamaze kuba yatereka umukono ku masezerano ya ekipe ya Rayon Sports. Azajya ahembwa angahe uyu Musanga Henry? Ibihumbi miliyoni imwe n'ibihumbi 200 mu ikipe ya Rayon Sports. Narababwiye ko ikipe ya Rayon Sports izaba ikoresha miliyoni 800 mu guhemba abakinnyi yonyine. Bivuze ko n'uyu mugabo Musanga Henry arimo 5-5. Ntugira aho ujya, ndababwira umukinnyi ikipe ya Al Hilal imaze kuba yakandikira ikipe ya Rayon Sports, cyangwa se ikipe ya Rayon Sports yanditse isaba uyu mukinnyi. Ikipe ya Al Hilal ivuga ko uyu mukinnyi igomba kuba yamutiza ekipe ya Rayon Sports akabanza akazamura urwego. Ubundi bwo uyu mukinnyi yitwa nde? Amazina ye yitwa Emmanuel Fromo. Uyu mukinnyi kutitwara neza kwe mu ikipe ya Al Hilal rwose bije kumuviramo kuba yaza cyangwa se bamutiza mu ikipe ya Rayon Sports, ariko ntago byari byarangira, biracyari kuvugwa hagati y'abayobozi, n'umuyobozi wa ekipe ya Rayon Sports ndetse n'umuyobozi wa Al Hilal kugira ngo babe babatiza uyu mukinnyi Emmanuel Fromo. Ariko amahirwe menshi biravugwa neza ko nta gihindutse ku munsi w'ejo ku isabato rwose, cyangwa se uyu munsi bigomba kuba birangiye iby'uyu mukinnyi Emmanuel Fromo, bikarangira asinye cyangwa se bamutije mu ikipe ya Rayon Sports mu gihe kingana n'umwaka umwe. Yazawurangiza akaba yasubira mu ikipe ya Al Hilal. Uyu mukinnyi we umaze kuba yasinya mu ikipe ya Rayon Sports, Musanga Henry we byarangiye kabisa, byarangiye mu ikipe ya Rayon Sports 5-5.